bashize hamwe akera gumbo tosurukundo shuti abateza amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Ubwo duheruka na Jimmy Nasugira bari bakomeje guhangayikishwa n'ubuzima bwa Seruvugura bugenda burushaho kuba nabi mu gihe adakozwa kwivuriza ku bitaro ngo harashaka kwivuriza muri gakondo. Nyiranjishi we yabwiraga Josiane ko hari ibimenyetso byinshi bituma akekwa bikomeye kuba yarahumanyije gafarasi babyaranye. Za mpaka zakagumuriro za soso na mugenga umugenda aho yaranze kumwakira nk'umwana se zarangiye gute. Reka ntangire mwiyumvire. Ninde? Warutegereje ndese kandi muko Viki ni karibu se kandi ugabanye umuntu Soso bitese ko numvura mutse usharira Ni bibi kwetse gitari suragarukira Sha nari ngiye guhiga nyina nkuko bisanzwe tu Ntubise ko nubwo Imana igaburira inyoni nta isangisha ifunguro mu cyari mwana None se niki cyaguteye kuwaramukanye umunabi soso Na uramukanye gusa se kora na uraranye Ese burya kuba warayuriye imbere ugahita ujya kuryama twakekaga kunaniwe naho wari wazikamye mu bibazo kuzikama gusa Viki narengize inzozi mbi shaho yo chapole basi kusarira uragenda uhinduka kandi ntabwo ari byiza soso uraje ndagenda mpinduka gutese none se komeruka twarumvikanye kutazongera kwihererana ibibazo kusajya umbwira nkagerageza kugufasha kurenga amadodane ko kucyuba wihererana ibibazo koko soso Tekereza ko kuva nagera hano mu cyumba cyawe nakubajije ikibazo na nuka utaransubiza. Urambabarira ndumva ntarabona amagambo nabivugamo. Yo, komera sha. Viki. Karame. Ngusaba ikintu se? Saba icyo ushaka niba ngishoboye ndakiguha soso. Mbabarira. Uncurangire ya ndirimbo ugeze kundirimbira aho wavugaga ukuntu nahuye na papa. Ndumva mbikeneye. Sha ndagucurangira rwose. Gusha Waravutsurarira utundi duhinja Gusha ariko udatinze Warizava mu mutima uti data warihe komama rumusaraba agahinda karahonda ariko wanga kunoga yo Viki urakoze. Urakoze cyane n'ukuri. Icyambayeho rero. Ejo sinzi ukuntu niyongoje mba ngiye kwa muzehe. Muzehe nde soso? Mugenga? Yego. Ariko se nkubwo kuzika ari igisare kajya gusanga nana kakuvuyanga. Kuki wagiye kumusanga we wenyine yaguhitana soso? Koko? Ubanze ari byo byari bibaye haburaga. Byagenze gute? Ubwo twavuganaga yarantunguye abayinjiye mu nzu igitima kiradiha ndiruka ayiwe nyibutse ndimo kurenga mbona afite inkoni n'icumu yababa we urabona uyu munyama ufite igoranya nduzara wajye ugenda neza wubaha abo musangiye inzira ko bore ako gasore we bariya ni kubabaye rwose mwihorera baranazi ko n'inkoko yikorera agenda kubita ku bantu Zishuwa kumupira waga homo. Wiriwe rute huu. Wiriwe neza anko. Ego. Kuparitza hano kuisoko se nimeze guti. Umazo mwanyu tukwa ino niweze moku ura mazi. Yewe harumwe mwayo uzi wanje umudamu tukwa likumwe mwadoka hatu. Vanyiri ya mumiso zi mkazi. Anyaruchia homo isoko kujiricho yigurivi. No ni utegeresh. Ye niwe ntegeresh. Hawa iwe nje mwadoka se tukagani ratu kujirayi. Ay mwadoka tukwa yungu uzi wawese rute wuka. Oya. Aya nta kibazo reka nigumire hano. Urugo n'ubukazi bimeze neza se gaso? Eh bimeze neza.
Yahoze ku kazi kawe bihagaze neza. Yewe ntaribi. Akazi ndagatumika, mfite na timu nziza rwose dukorana twumvikana. Wow. Agashahara kazira ku gihe, ntacyo ushinje Imana rwose. Ni byiza. Ariko buriya nk'umuntu wanyuze mu busore nkawe, hari akanama amaze iminsi nifuza kukugira rutego. Sike ibyo mbashaka se. Imbuteze yombi rwose yanko. Ibyo abantu bikagarukira ku kwishimira akazi gusa. Ariko usamenye nuko ukabyaza umusaruro ku buryo burambye. Aha. Ubushatse kuvuga iki rero? Icyo nshatse kuvuga. Ndakumva. Uzahera mu maraha na bimwe muvuga ngo ni ukwemeza bya kijene. Ahubwo uzatekereze ku mishinga wakora. Ariko waguza abanyu kubaka ibintu nk'ibyo. Urakoze cyane kuri iyo nama nyamara. Ihoriya kugira kandi kantu ku ruhande kagiye cyo kakwinjiriza ntabwo ari bibi. Ako kantu ni kazima rwose. Urakoze kuba uzirikana unyifuriza iterambere. Urakoze gushima. Ikindi rero utebuka. Ndakumva. Nihagira ikibazo gikomeye uhura nacyo. Cyangwa icyo ukoze n'igihita kiguhira. Ntuzacike intege. Uzajye wumva ko ibi bitambuka kugira ngo bihe umwanya ibyiza. Rwose. Nka kiriya gihano wahawe nk'umuhuzabikorwa w'urubyiruko. Nta mpamvu yo kugifata nk'ijuru ryaguye. Ahubwo ugomba kugifata nk'isomo. Aha, isomo ryo nararyize. Namenye ko abantu mu bandi ari babi. Nabyo kubyiga ntabwo ari bibi. Gusa ibyakubayeho ntibizaguherane ngo biguteshe umutwe. Mbo, byaranjegejeho gato. Ariko uko biri kose ubuzima burakomeza. Burakomeza rwose. Erega kimwe mu biranga umuyobozi mwiza ni ukudateshwa umutwe n'ibibazo. Cyangwa se ngo ateshwe umutwe n'uko abayoboye batumva ibintu kimwe nawe. Icyo kintu cyo kudateshwa umutwe nuko aho umuntu ayoboye batumva ibintu kimwe nawe, ntabwo kuko ushaka kugisobanukirwa kurushaho. Reka nkoreshe urugero rutewe. Ndakumva. Abagize koperative ya Mumuna Rumanzi hariya nkuru hasi bagize ngo buri gihe babona ibintu kimwe. Oya. Ariko abayoboye koperative ntibabibonamo ikibazo, ahubwo babibonamo ubukungu. Gutesa ubwo. Kutumva ibintu kimwe. Ndakumva. Biha abayobozi umwanya wo kumva iminyuranire y'ibitekerezo no kunguka amakuru. Uzi ikivamo kandi cyiza. Bituma abayobozi bagena ingamba. Kandi za ngamba zikaba zibereye bose. Ubwenge buraruhurwa ndumva ari umwitozo mwiza umuntu ashobora kugerageza da. Jimmy. Karame. Uraho mwana? Uraho mama. Uraho urakomeye. Cyane ndaho ndakomeye. Wiyumviye ko mfite na kime rwose. Ndumva utoroshye da. Nuko umbabarira hari utuntu nari mpugiyemo mu cyumba. Nari bi mama. Kandi nta nubwo rwose watinze cyane. Ariko se nta muntu nkasugira nari numvise muri kumwe. Nudakurikirira hafi urasanga amasakoshi yawe yayejeje. Uti? Daraho nibere. Sugira! Sugi! Karame! Ariko naragenze ndabona koko. Uri mu biki Sugira? Umva, tugeze hano muri Salomon ari rusengera ngo arakubwe. Ahubwo ntungurwa no kubona erekejeho ntakekaga. Mama, nawe rwose uzajya wihanganira ingaruka z'amakosa yawe. Ayahese. Nazo nk'ubu kuki batetse ibiryo bihumura bigatera abantu bishuka. Nsabye imbabazi rwose. Ariko mana. Uraho Sugira? Uraho mama mwiza. Dore cyaje mukokiye bo ntabwo ngo. Irwarize rwose kandi ndaya bizaguta ku giti wa muhungu. Nari nkumbuye bikomeye ibiryo byatetswe na mama. Kibazo nuko mbonye umutamiro umwe gusa. Ha urinda ujya gushomba ibyasigaye mu ndiba y'ibisorori se kuki utambwiye mugiye kuza ngo mbatekere koko. Ntugire ikibazo mama, tuvuye mu rugo turiye rwose. Kandi bigaragara ko Sugira shonje. Aha. Navuga ko yahazwa n'umwuzure ngo ndasererezanye. Jimmy urongiye kandi. Ariko umuntu wandogeye abana guhora bashondana ninde koko. Ubwo kandi twahugiye mu bindi twibagirwa kukubaza uko umerewe mama. Nyuma ya muvurungano ubwo papa yaragiye kumena umutwe Imana igakinga akaboko. Njye wamuteze akagwa mbaye Imana rero. Kandi ubu nguhamagaye waturumbura amaso. Ariko se bite byawe Sugira. Ndabaza mama makuru aho ukazanamo ibintu by'ubufu. Mumbabarire. Ewe, merewe neza abana banjye. Gusa ibyo Ruvubura yari agiye kunkorera ntibyantangaje. Kuko n'ubundi asanzwe yarahisemo kwitwara bunyamaswa. Uwakubwira se ko burya bwaki yatwirukana mu rugo. Ibyo se kuko byabayeho? Byabaye ariko twamuryanye umwanda. Umva, twanga kugenda. Yatwirukanaga iwacu se ubundi ngo bigende gute? Mwaramaze kwiyangira rwose. Na n'ubu se aracyabarakariye ra? Reka byageze ashyira agapira hasi ubutubanye bisanzwe. Hanyuma sinama y'umuryango papa ngo yifuza gukoresha mukanya ye gutumyemo mama. Yewe. Nabonye ubutumwa bugufi yanyoherereje ansaba kwemeza ko nabubonye. Ndabyemeza ariko iyo nama ntayo nzamo pe. Uratinya ko yakongera gushaka kuguhohotera se?
azabanza nsaba imbabazi zo kuba yarubahutse kunyita umurozi akashaka no kumuhotera nako yarampohoteye kuko kuba tarabikoze si ubushake bwe ariko rero ushatse wadohora inama ukayizamo mama nukuri mama ntacyo yagutwara duhari pe ntibikubuze rwose kwizamo ngo twumve icyo ashaka kutubwira Aha, manyobwa kibasumba cyanjye rero. Noneho ndahugutse. Ubi kigiye gukorwa no gupfura ubuca kwa nk'uko byifuze. Ngiye bade konfite kibata tipa. Ikibazo kise kandi. Ntabwo numva impamvu utajya wibwirira ngo ntabe konfude ubutaka buri gihe. Nkagomba kuba n'injye ubigusaba. Icyo kibazo ariko ndumva nakagombye kukibazwa manyobwa. Kuko mu birari uwawe. Ndamutse nkubwiye ko se shaka kugupfura ubuca kwaha kandi wenda wowe warahisemo kubusuka minweri. Ibadadiko. Sibyo se umubiri ni uwawe. Ntuhere ugomba kugena ikiwukorwaho. Sinakurenganya ntabwo ujye utoma ibyanditswe byera. Ibyanditswe byera subizanye gukora iki mu byo twavugaga. Iyo ubisoma wari kumenya ko umubiri w'umugore ari uw'umugabo. N'uw'umugabo ukaba uw'umugore. Maze ntuzane bene izo mpaka. Uziko ibyo uvuze ari ukuri. None. Reka rero tuve mu magambo tujye mu bikorwa noneho. Antwi. Afite kiba. Ndakubabaje se manyo. Ngendute. Niwongera nanjye ndagupfuda kimwe cya kabiri kimwemwe. Udiko kubera igihe umaze utampfuda wibagiwe ko bikorwa. Ngaho nyobora uko mbikora bikagushimisha basi, sibyo? Nyine, ugomba kubanza ukanyuda udutoke aho ugiye gupfuda. Gutya se? Ariwe, komana nanjye we! Ndode kandi, ubwo se udanyagade cyangwa untendo nuko. Pole basi, ngaho reka nongere ngerageze. Mana nyagasani we, koko. Nyine, ugomba gukora ku buryo aho ugiye gupfura udutoki tuhanyura tumeze nk'utwo duhinda. Ye? Intoki zimaze imyaka mirongo ingahe nizamera nk'iz'uruhinja nawe ujye ushyira mu gaciro manyo. Kandi nanga kufunga umutwe amayido. Wowe mu bwonko bwawe ushyizemo ko ugiye gukora nk'uduhinda nyine. Ubundi urebe ngo bidakunda. Aha, nk'uruhinja. Ndyamye mu marange. Njyanye udutoki mu kwaha kwa manyobwa. Udi kwa vuda gato. Uvuda kwa marande wa yadandite. No, no, wese si nk'ibyo washakaga. Utyo we. Yego. Utyo. Ko. Noneho kufuda. Gahoro, gahoro. Nyumva se kubaye icyana cyiza. Urakoze cyane. Erega ubundi ndi umunyeshuri mwiza. Nyamara rero uraza kumpemba. Nguhembye nawe ngiye kukurengera igipimo mayido. Kandi wahembwe bihagije. Nahembwe iki se kandi? Akuka kenda kava mu kwaha kwanjye se wakagudiki. Ameze neza rero. Nongeye bikoze neza wakabona icyago. Ni wumva. Wow. Ubwo kandi Diti nibagiye kugutaba imbabazi zo kuba nametesereza imyenda ikudura imigozi nkagututaho wanika. Nta kibazo mfite ariko. Nta kibazo ufite gutete kandi wagombye kujya kwanika bogisa zawe ku mugodi wajya mu bandi. Bogisa zihe se manyobwa? Izo nakwanuriye mu kanya. Njye nta bogisa nigeze mesa. Zose ziri mu bubiko usibye inambaye. Ngo tuzakomeze cyangwa urataka kumva kamvamo. Jimmy na Sugira na Fabiola mwakoze kwitabira inama. Suko kubera icyo mvuze nyuma ruvu. Mama we bigire ntambara byihorera. Mvuze nyuma kuko waje nyuma. Ariko wagiye ureka kurubanya Fabiola. Papa, warashe kunye ngo kuvuga ubucogocogo bishobora kuzana impaka zitari ngombwa koko. Iyo se nijye wagombaga kubibwira cyangwa ni nyoko. Ntacyubwo nawe yumvise. Gusa mbere yo gutangira inama ndagira ngo mbabwire ko ntishimiye aha nicaye. Nk'umwamfunguriye nanjye nkaba ndi umwe muri mwe. Ariko imvano ya byose ni wowe papa. Yabaye inyoko se ahubwo. Nyuma yo kuba warashatse kumena umutwe, ntabwo nari kwemera kwicarana nawe ruvuga. Gumaho mu nzu uvugire mu idirishya, inama irangire. Nushaka gusohoka ndataha. Ariko se niba ari uko byumvikanwe uragira ngo bigende bite papa? Inama nirangira imfunguzo ndazifite ndagufungurira. Suko. Mbo, ubwo ntakunda. Gusa kuba ndi nyuma ya giriyaje nk'uri mu maboko y'inzego zishinzwe umutekano birambangamiye. Ese uri mwe ribuka ubwo wari ufunze? Isabukuru nziza. Mama, ijambo rikomeye nk'iryo uba urivugiye iki koko? Ndamaze. We kuki yashatse kumena umutwe no kuba nemeye kuza ni ubwihangane bukomeye. Icyakora wakoze kuza byo.
Icyo nifuza kubabwira rero kimina sugira bo barakize. Abo? Nkomeje kurimba. Kugira ngo ngira gahe ngiye umaniziritse mu ndu mushumi wenda kunyuramo. Ariko nkuko nge na Jimmy duhora tubikubwira kuremba kwawe bifite mu ruhare papa. Kuki utajya kwa muganga ngo bagupime? Yegora, mumbarize rwose sugi. Papa, urumva ari ibisanzwe kwa wicaye aho umubiri ugenda urushaho kumererwa nabi utazi n'icyo urwaye koko. Cyangwa wenda kizi kandi muri mwe nta utakizi. Reka, ubwo se ni ndukizi. Reka tuye kubitindaho n'ibyo byiza sugi. Bitavaho bikurura impaka. Harya ngo ninge bakorozera? Mama, mwihorere rwose. Oya se nkunda akajogo Jimmy. Reka mubwire niho mba mboneye akanya. Ikibyimbye n'igishaka kimeneke. Mama, twihanganire basi. Bihanganire. Ariko se mwaretse mwayobora inama ko ari igihe wayifuje. Komeza ijambo ryawe papa. Nuko rata. Narimaze kubabwira ko nkomeje kuremba. Kandi ntivuje sinatinda kubura ubuzima. Ariko uranasetsa rwose. Batijya kwa muganga uti ndanze. Warangiza uti ntivuje nabura ubuzima. Subuvuze. Oya. Iyi ni inama ariko buri wese yemerewe kuvugamo. Umuntu uvuga ntasubizwe ni umunyamakuru wa radio na televiziyo. Muri kumva waretse rwose wakwihanganye. Mbo, reka nihuse rero mbabwire ikingenzi nabashakiraga. Ndabimenyesha ko nifuza kugurisha igice cy'isambu. Nguke. Kugira ngo mbashe kwivuza muri gakondo. Nari soni, risubiza aho rikuye. Papa, ibyo ntibyashoboka rwose. Oya. Ariko yeye. Mwagiye inama ngo munterane mfereye. Yewe sinshaka gupfa, ndahagurisha zikamwe zitahanye. Wibeshye se. Rubandira tsimbarara. Ubuse harakurikiraho iki naho ubutaho iki gice mumaze kumva cyahembwe na Musagara Andrea. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788830816 cyangwa ukabohereza kuri interineti kuri adresi ikurikira musekeweya@yahoo.fr. Ushobora kandi no gusura page yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda, kimwe n'uko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org cyangwa kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekeweya Official, ukahasanga ibice bya Musekeweya. Musekeweya imuhumuro na mumanzi, hakimitsi ingeza mahoro musitangwe. Twongeye kubasuhuza nshuti mwese mu duteze yombi. Kuri uyu mugoroba twifuje kubagezaho ubutumwa bukubiye mu ndirimbo Maurice Mbarushimana yahimbiye na Benevolencia agira ati amahoro amahoro. Amahoro, amahoro, amahoro azirikasha. Amahoro meza, amahoro, amahoro azirimipaka. Wowe nanjye kimwe twese turayakwiye. Amahoro, amahoro. Ku isi ya Rurema ninde wangu mutuzo, ninde udakeneye umutima utekanye. Kure y'ibihungabanya umudendezo, ninde udashavuzwa no kwimwa agaciro. Amahoro, amahoro, amahoro azirikasha. Amahoro meza, amahoro, amahoro azirimipaka. Wowe nanjye kimwe twese turayakwiye. Kuki mu magambo, kuki mu myifatire, kuki nibasira undi bivuye ku mabwire. Kuki kubanyuranye n'undi abiga umutwaro, yaho kuba imvano yo kwagura amaboko. Amahoro, amahoro. Arakoze cyane umuhanzi Maurice Mbarushimana ku butumwa bwiza atanze muri iki gihangano. Mbere yo gusoza, reka dushimire abari banditse bose muri iki cyumweru gishize tutabashije gusomera ubutumwa. Namwe abari baduteze yombi turabashimiye. Kuri mikoro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga. Musekeweya.